Yo, haleluya! Nabonye ikintu cyiza kiryoha kuruta umuceri n'inyama kabisa. Nabonye amahoro Yesu atanga aryoha kuruta umuceri n'inyama. Kuko ibi ngibi iyo umuntu abiriye, n'ubundi ejo arasonza bikarangira. Ariko Yesu iyo wamuriye, Yesu yaravuze ngo: "Ni njye ibyo kurya by'ukuri," ngo undya wese ngo ntabwo azigera agira inzara ukundi, ngo kandi ngo n'ubasha kunywa amaraso yanjye ngo ntabwo azabasha kugira inyota ukundi. Ni ukuri nabonye ikintu gishobora gutuma utagira inzara iteka. Kuba muri Yesu biturutira umuceri, biturutira inyama, biturutira ipirawu. Yeee, ndafashijwe. Kuba muri Yesu ushisha wumva, ukabyibuha wumva, ukaba ikibonge ukagenda wumva. Kuba muri Yesu ni byiza cyane, ni byiza cyane. Yeee, biturutira uyu muceri, biturutira kawunga, biturutira inyama, biturutira ihene zitetse neza, ifiriti itetse neza, umupira itetse neza. Yo, kuba muri Yesu biraryoha, kuba muri Yesu biranezeza. Abamunyweyeho bose nta cyiza bazigera bakena, abamuriye nta cyiza bazigera bakena. Mu mibereho yabo yose bazahora batemba itoto, bazahora bashisha bumva, bazahora bumva banezerewe. Nicyo kintu nabonye kiruta byo mu isi, kuko Yesu atanga amahoro atari ay'ab'isi batanga, kuko Yesu aguha umunezero uruta ibiva mu biryo. Abantu bakunda ibiryo, abantu bakunda kurya. Yego, kurya ni byiza, ariko iyo ubiriye bucya washonje. Ariko Yesu iyo umufite uhora wumva ufite icyizere cy'ubuzima. Ariko ibyo kurya ubiri uyu munsi muri stock bigashira, wibaza uko bizagenda, wibaza amaherezo yabyo. Ariko Yesu we iyo umufite, waramuriye, ukamurya neza, ukarya umubiri we, ukanywa amaraso yiwe, ntugira inzara ukundi. Uhora wumva ufite amahoro yuzuye, uhora wumva ufite ubuzima, uhora wumva kubaho iteka. Ntabwo uba ufite bw'inzara, ntabwo uba ufite ngo urarya iki, ntabwo uba ufite ngo urambara iki. Kuba muri Yesu, nshuti yanjye, ngo utuye Yesu mu izina rya Yesu Kirisito.